Banyarwandakazi Imana ibarinde kandi ibishimire. Uyu munsi nk'uko musanzwe mumenyereye ku kigo Hindem Polyclinic, uyu munsi dufitanye namwe ikiganiro cyiza cyane, ikiganiro kivuga ku ndwara z'umubiri. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku ndwara bita igisyo, splenomegaly mu rurimi rw'igifaransa. Indwara rero y'igisyo ikaba ari indwara ituruka ku burwayi bw'urwagashya. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku rwagashya, tukareba impamvu zitera uburwayi bw'urwagashya, imiterere n'imikorere y'urwagashya. Rero kandi tukaba tubizeza ko indwara zifata urwagashya, yaba anemi, yaba kubyimba k'urwagashya, tubivura. Uyu munsi mu kiganiro cyacu urwagashya tugiye kuganira, tukaba tugiye kuvuga indangurizi cyangwa se urwarwo n'imikorere y'imiterere yarwo. Urwagashya akaba ari inyama iba munsi y'igicamakoma ifashe ku nyama y'igifu. Urwagashya rugira ibara ry'umutuku wijimye. Urwagashya rurinda kandi rugafasha ko umubiri utatakaza amaglobule blanc n'amaglobule rouge cyangwa se plaquette. Urwagashya rugira umumaro wo gukora cyangwa se kubika lymphocyte cyangwa se monocyte, yakaba ari amaserire arinda umubiri indwara, urinda amabagiteri, urinda parasite, urinda ama-infection n'ibindi. Urwagashya rukaba rugira amaraso rwohereza mu mwijima ajyanywe n'umugarura witwa veine splenique. Urwagashya rero rugira uburebure bwa santimetero 12 kugera kuri 13, ubugari 8, uburebure kaba 200 kugera kuri 250, epeseri ya santimetero 4. Urwagashya rero rukaba ruba ari ruzima igihe rushobora gukora neza kandi utarukoraho igihe umuntu yaba aryamye agaramye. Bishatse kuvuga ko nk'uko twamaze kubibona, twamaze kubona ubuhagarike bwarwo, tukabona uburebure bwarwo, tukamara kubona ko uburemere bwarwo bungana na garama 200 kugera kuri 150. Rero tukaba tumaze no kubona ko iyo umuntu aryamye agaramye ukaba wakora ku rwagashya aho ruherereye hejuru y'igifu, ukaba wumva urukora, icyo gihe ruba rurwaye iyo ndwara. Rero rukaba rukunze kurwara indwara bita igisyo mu kinyarwanda, aribyo bita splenomegaly. Iyo ndwara ikaba iterwa n'uko hari ubwo amaglobule blanc n'amaglobule rouge n'amaplaquette aba yitekeye mu rwagashya ntashobore kuvamo, bigatuma urwagashya rero rugira icyo bita splenomegaly, kubyimba. Icyo gihe akaba ari nabwo uba ushobora kurukoraho. Rero aha tukaba tugiye kureba ibishobora gutera uburwayi bw'urwagashya. Muri byo tukaba twabona nk'indwara z'umwijima, igihe umuntu ashobora kuba afite virusi y'umwijima cyangwa se yageze igihe cyo kurwara urushwima cyangwa se kanseri y'umwijima, nabyo bikaba byatera uburwayi bw'urwagashya. Hari indwara zo kubyimba imitsi, trombose cyangwa se hypertension. Hari kurwara malaria cyangwa se syphilis cyangwa se bacteria cyangwa se parasite cyangwa se ingaruka za alcool. Hari kurwara indwara z'amaraso, nk'igabanyuka kw'amaraso mu mubiri, indwara ziterwa no gucika intege k'umubiri nka za rubagimpande, kubabara mu ngingo cyangwa se ama-infection amwe n'amwe. Ibyo rero bikaba ari bimwe mu bishobora gutera uburwayi bw'urwagashya cyangwa se kubyimba k'urwagashya cyangwa se igisyo mu rurimi rw'ikinyarwanda. Umuntu urwaye urwagashya rero aba yumva ububabare cyangwa se ububyimba mu ruhande rw'iburyo hejuru y'igifu.
Iyo rero urwagasha rwabyimbye biba bivuze ko amaraso aba adatembera neza, globule cyangwa se globule blanc, globule rouge cyangwa se amaplakete biba byipakiye mu rwagasha, aho gutembera mu mubiri bikaguma mu rwagasha. Ibyo byose rero bikaba bitera indwara ya anemi, kubura kw'amaraso, cyangwa se bikaba byatera ishwanyuka ry'urwagasha, bigatera urupfu waba abirwaye. Nk'uko rero